My cousin alone kuri YouTube channel. Niba ari ubwa mbere uzangaha rwose ndagusaba gukora subscribe kugira ngo ubashe kubona ibintu byose byiza ducisha kuri YouTube channel. Niba kandi usanzwe ukaba utarakora subscribe, nyabona kora subscribe. Niba warakoze subscribe kandi warakoze cyane. Ikindi mujye mwibuka gusharinga ku nshuti zanyu, abavandimwe nabo babashe kubona ibiganiro byiza ducisha hano. Uyu munsi rero nabateguriye amazina meza cyane y'abahungu mashyashya utari wumva ahandi. Aya ni amazina mashya y'abahungu tugiye gutangirana muri uyu mwaka wa 2023. Muri make ni amazina mashya atarakoreshwa cyangwa se yakoreshejwe n'abantu bake cyane, kuko abantu benshi batayazi. Izina rya mbere mu mazina mashyashya y'abahungu ni Waylen. Waylen ni izina rikomoka mu Bwongereza. Iri rikaba risobanura inkomoko. Niba ushaka kwita umwana wawe izina ryiza nk'iri, waba uhisemo neza. Izina rya kabiri ryiza cyane naryo rishyashya cyangwa se riri mu mazina mashya, niba wararyumvise waryumvise ahantu hake cyane, ni Gael. Gael ni izina ry'abahungu risobanura umuntu uhora yishimye. Iri zina rikaba rikomoka naryo mu Bwongereza. Izina rya gatatu ryiza cyane ry'abahungu urumva utarumvise ahantu henshi ni Loic. Loic ni izina ry'Igifaransa. Iri zina rikaba risobanura intwari cyangwa se umuntu w'intwari. Izina rya kane ry'abahungu ryiza cyane kandi ritamenyerewe rishyashya ni Adre. Adre ni izina rikomoka mu Buyahudi. Iri zina rikaba risobanura umuntu uhora ushaka gukora ikintu cyiza, umuntu uhora ufite ishyaka ryo gukora ibintu byiza. Irindi zina mu mazina mashya twabateguriye uyu munsi ni Alvin. Alvin ni izina rikomoka mu Bwongereza. Iri zina rikaba risobanura inshuti yo kwizerwa cyangwa se inshuti nziza wakwizera. Niba ushaka ko umwana wawe rero azavamo inshuti nziza abandi babasha kwizera, wamwita iri zina. Dore ko hakunda kuvuga ngo izina ni ryo muntu. Rero niba uri gutegura izina ry'umwana wawe, ugomba kumwita izina ryiza kandi rifite ubusobanuro bwiza, mbese busobanura uwo ushaka nawe ko umwana wawe azaba we ejo hazaza. Izina rya gatandatu ry'abahungu ryiza kandi rishyashya utumvisha ahantu henshi ni Amos. Amos ni izina ry'Abayahudi. Iri zina kandi rikomoka muri Bibiliya. Iri rikaba risobanura umuntu utwawe n'Imana cyangwa se umuntu uyobowe n'Imana. Izina rya karindwi ryiza rishyashya, iri zina ushobora kuba wararyumvise ariko ntabwo riba ahantu henshi, ni Ariel. Ariel ni izina ry'Abayahudi nanone. Iri zina rikaba risobanura intare y'Imana cyangwa se intare y'umuryango wa Dawidi. Iri risobanura kimwe na Emmanuel. Ni amazina afite ubusobanuro bumwe ariko adasomwa kimwe. Niba nawe rero ushaka kwita umwana wawe w'umuhungu izina rikomoka muri Bibiliya, Ariel ryaba ari izina ryiza wahitamo. Izina rya munani ryiza kandi rishyashya wakwita umwana wawe ni Arvel. Arvel ni izina ry'Igifaransa. Iri zina rikaba risobanura umuntu ukunzwe. Niba rero nawe ukunda amazina y'Abafaransa cyangwa ukaba uri mu bantu bakunda amazina mashyashya atamenyerewe ahantu hose, wakwita umwana wawe iri zina. Izina rya cyenda ni Axel. Axel ni izina rikomoka mu Budage. Iri ngiri rikaba risobanura
umuntu w'umunyamahoro cyangwa se umugabo utuje witonda udafite amahane. Niba nawe wifuza ko umwana wawe w'umuhungu azavamo umugabo mwiza witonze ufite amahane ndetse ufite ikinyabupfura cyinshi, iri zina naryo wamuhitemo neza cyane. Izina rero rya cyenda ry'umwana wawe w'umuhungu utamenyereye hirya no hino ni Berwin. Berwin ni izina rikomoka mu Budage. Iri zina rikaba risobanura umugisha. Niba ubona umwana wawe w'umuhungu rero nawe ari umugisha kuri wowe, cyangwa se ushaka ko azaba umugisha ku bamukomokaho cyangwa abazahura nawe bose, iri zina naryo wabumuhitiyemo neza. Izina rya 11 ryiza kandi rishyashya wakwita umwana wawe w'umuhungu ni Caleb. Caleb naryo ni izina rikomoka muri Bibiliya. Iri rikaba rikomoka mu Buyahudi, risobanura umuntu ufite umutima mwiza. Niba umwana wawe w'umuhungu nawe wumva rero wamwita iri zina waba umuhitiyemo neza cyane. Izina rya 12 wakwita umwana wawe w'umuhungu rishyashya ni Doron. Doron ni izina rikomoka mu Buheburayi. Iri na ryo rikaba risobanura impano y'Imana cyangwa se impano ivuye ku Mana. Izina rya 13 mu mazina mashya twabateguriye uyu munsi utazasanga ahantu henshi ni Ezra. Ezra ni izina na ryo rikomoka muri Bibiliya. Iri zina rikaba rikomoka mu Buheburayi, risobanura umuntu ufasha abandi cyangwa se umuntu ufite umuhate wo gufasha. Niba ibi rero nawe ubyifuriza umwana wawe wamuhitiramo iri zina wamuhitiyemo neza. Izina rya 14 ni Gideon. Gideon ni izina rikomoka muri Bibiliya, rikaba risobanura indwanyi cyangwa se umunyembaraga. Izina rya 15 ry'abahungu ryiza cyane ni Kelly. Kelly ni izina rikomoka mu Bibiliya. Iri rikaba risobanura indwanyi y'ukuri cyangwa se umunyembaraga ukuri. Izina rya 16 ryiza ry'abahungu ni izina ryitwa Kilian. Kilian ni izina utapfa gusanga ahantu hose kuko ari izina rishyashya rizwi n'abantu bake cyane. Iri zina rikaba risobanura umuntu ufite umurava. Iri kandi rikomoka mu Bugiriki. Izina rya 17 ryiza rigezweho rishyashya utasanga ahantu henshi ni Max. Max risobanura uwa mbere cyangwa se uwa mbere wigeze kubaho. Iri zina ni izina ryiza niba wumva umwana wawe w'umuhungu ushaka ko azavamo igihangange wamuhitiramo izina waba umuhitiyemo neza. Izina rya 19 ni byiza cyane wahitiramo umwana wawe w'umuhungu ukaba umuhaye impano nziza cyane ni Noah. Noah ni izina rikomoka muri Bibiliya, rikaba risobanura umuntu utanze amahoro cyangwa se umuntu uha abandi amahoro. Izina rya 20 ryiza kandi rishyashya urasanga utarigeze ryumva ni Cohen. Cohen risobanura umuhungu w'umunyembaraga. Iri naryo rikaba riva mu Bufaransa.
Niba rero ushaka kumwana w'umuhungu azaba umuhungu w'umunyembaraga wamuhitiramo iri zina. Izina rya 21 ryiza cyane kandi naryo rishyashya ni Zen. Zen ni izina ry'abahungu rikomoka mu Bwongereza. Iri zina rikaba risobanura impuhwe z'Imana. Izina rya 22 ryiza kandi urasanga utarumvise cyane ni Ethan. Ethan ni izina ry'abahungu rikomoka mu Budage. Iri zina rikaba risobanura umuntu ufite imbaraga cyangwa se umuntu uri strong. Izina rya 23 rishyashya cyane. Iri zina ntabwo wapfa kurisanga ahantu aho ariho hose. Ni izina Reese. Reese ni izina ry'abahungu risobanura impuhwe. Iri zina rikaba risobanura rikaba rikomoka mu Bubiligi. Izina rya 24 ry'abahungu ryiza cyane kandi rishya ni Jesse. Jesse ni izina ry'abahungu risobanura umuntu ukiza cyangwa se umuntu ufitemo ubushobozi bwo gukiza abandi. Iri zina rikaba rikomoka mu Bugiriki. Izina rya 25 akaba ari naryo rya nyuma muyo twabateguriye uyu munsi ni izina Nero. Nero ni izina ry'abahungu risobanura umwami. Iri zina rikaba rikomoka mu Bufaransa. Wakoze cyane kureba iki kiganiro. Niba wakunze ibyo dukora, ibuka gukora share, usangize n'abandi inshuti zawe kandi ntuhe gukora subscribe. Nkwifurije ibihe byiza n'iminsi mikuru myiza.